Kuwa gatandatu ukwezi kwa kane ni tariki ya mbere 2023. Uyu ni umunsi wa 91 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Kaze mu kwezi kwa kane. Kuzakubere ukwezi ko guhindurirwamo amateka. Kuzakubere ukwezi kumugisha mwinshi cyane. Imana izakwibagiza iminsi mibi wahuye nayo mu mezi nkaya yindi myaka yatambutse. Izakwambika ubwiza mu kimbo cy'ubwirabure. Uko kwezi uzakuboneremo gukira ibikomeri watewe n'abantu batandukanye. Muri abo harimo abanzi, harimo inshuti, harimo abanyamahanga, yewe n'imyuka mibi, abadayimoni n'ibindi. Imana izakomore ibisebe. Isezerano ry'umunsi. Muri uku kwezi uzafata igihe cyo kwiyiriza, kuzakubera ukwezi kw'ibyishimo n'umunezero mu kimbo cy'umubabaro. Zekariya 8:18 no 19. Maze ijambo ry'Uwiteka Nyiringabo rinzaho rivuga riti: Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, kwiyiriza ubusa byo mu kwezi kwa kane, no mu kwa gatanu, no mu kwa karindwi, no mu kwa cumi, bizahindukira b'inzu y'Ibuyuda iminsi y'umunezero n'ibyishimo n'ibirori byiza cyane. Nuko ni mukundu kuri na mahoro. Mana ndagushima ko muri uku kwezi mwene data yaragize igihe akugira mu mwaro mwinshi n'agahinda kenshi no kwibuka ibyamubayeho. Ariko ubihinduye mwami muri uku kwiyiriza kwe ukaba umuzani umunezero no gukira ku mutima. Urakoze data ko ari wewe umuha umunezero atigeze agira mu buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.